imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbirwe, inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru. Inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru. Imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbirwe, inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru. Biremwa mutu isuko mungana, nimuririmbire Bikira Mariya, umubyeyi utibagirwa abakene, niwe uduhatirwa amanywa nijoro, niwe uduhatirwa amanywa nijoro. Imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbirwe, inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru. Mubyeyi wacu tuguhungiyeho, mu magorwa tujya duranayo, ntiwirengagize amaganya yacu, uyu duhakirwa amanywa nijoro, uyu duhakirwa amanywa nijoro. Imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbirwe, inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru. Twari twaraciwe imbere y'Imana, kubera ubwandu bw'icyaha cya Adamu, ariko Imana kuko idukunda cyane, iguha kutubyarira umucunguzi, iguha kutubyarira umucunguzi. Imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbirwe, inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru. Imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbirwe, inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru. Imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbe mawe Mariya, inanga nziza zigucurangirwe, urumuhire munsi no mwijuru, urumuhire munsi no mwijuru.
imbyino nziza nizikubyinirwe, amajwi meza nakuririmbirwe, inanga n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bahorane hamwe. Bavandimwe mu kwitonda ndetse na arasezerana na Angelique Nzitakuze ndetse n'Utise Ntibizerwa Ushimirwamana Constantine. Bavandimwe twifatanya nabo bavandimwe baje gusezerana imbere y'Imana, baje guhana igihango imbere y'Imana cyo kuzabana iteka bakundana badahemukirana. Mbere yuko twumva ijambo ry'Imana ngo duture iki gitambo umucyo tubazwa n'ibyaha byacu. Nemera imbere y'Imana ishobora byose, Imana ishobora byose nitubabarire dukize ibyaha byacu maze tugeze mu bugingo bw'iteka. imbuto z'isakaramento ryo gushyingirwa bagiye guhabwa barangwa no kwemera kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu
Imana mubana mugatekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka. Isomo ryo mu gitabo by'intangiriro. Nuko Uhoraho Imana aravuga ati, si byiza ko umuntu aba wenyine, ngiye kumugenera umufasha bakwiranye. Uhoraho Imana avumba Uhoraho Imana abumba mu gitaka inyamaswa zose zo mu ishyamba n'inyoni zose zo mu kirere, azizanira umuntu ngo arebe uko umuntu azita amazina, maze ikinyabuzima cyose kigire izina cyiswe nawe. Umuntu yita amazina ibitungo byose n'inyoni zose zo mu kirere, inyamaswa zose zo mu ishyamba, ariko umuntu ntiyabonamo ubufasha bukwiranye. Nuko Uhoraho Imana atera umuntu gusinzira ibitotsi bikomeye. Arasinzira, afata rumwe mu mbavu ze, asubiranya umubiri ubwo rubavu. Uhoraho Imana avanye umugabo, akoramo umugore, amushyira umugabo ariyamira avuga ati, noneho dore igufwa ryo mu magufwa yanjye n'umubiri uvuye mu mubiri wanjye, uyu azitwa umugore kuko umugabo ariho avuye. Nicyo gituma umugabo asiga se na nyina akizirika ku mugore we bakaba umubiri umwe. Mwakire n'ijambo ry'Imana. Yesu amaze gutanga izo nyigisho ava mu Galileya ajya mu ntara ya Yudeya iri hakurya ya Yorodani. Abantu benshi baramukurikira arahabakiriza. Nuko abafarisayo baramwegera bamubaza bamwinja bati, ese biremewe ko umugabo yasenda umugore we ku mpamvu ibonetse yose? Arabasubiza ati, ntimwasomye ko kuva mu ntangiriro Rurema yabaremye ari umugabo n'umugore, kandi ko yavuze ati, nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina kugira ngo yegukire umugore we, maze bombi bakaba umubiri umwe gusa. Bityo rero ntibaba bakiri babiri, ahubwo baba umubiri umwe. Nuko rero icyo Imana yafatanyije umuntu ntabwo gitandukanye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu.
bakristo bavandimwe Yesu akozwe. Nk'uko twabivuze dutangira tukaba turi igitambo cy'Ukarisitiya ariko duhimbaza n'isakaramentu ryo gushyingirwa. Aba bavandimwe basa neza bose bambaye bidasanzwe batambaye kimwe natwe, baje gusezerana, baje kunga ubumwe, kungira ubumwe imbere y'Imana. Aka ni akanya keza rero kuzirikana ese iryo isakaramentu ryo gushyingirwa ubundi ni iki? Ariko nk'uko tubimenyereye ababa bagiye gusezerana rero basezeranya nibo babidufashamo, kubera ko baba baje gusezerana, baje guhabwa isakaramentu ryo gushyingirwa, abagira ngo badufashe. Nibizerwa Tisia ninde gushyingirwa ni iki? Gushyingirwa isakaramentu duhabwa kugira ngo tube umuntu umwe kandi aravugisha ukuri cyangwa arabeshya? Ngaho vuga ibyo wese. Gushyingirwa ni isakaramentu umugore n'umugabo bagirana mu rukundo no mu mibanire yabo, biyemeje kuzanira abana Imana bahaye Kristo. Ntabwo atagize umuha amashyi. Ubundi basezeranye bamaze gutsinda, ubwo uratsinze ngiyo. Kristo yakozwe. Ugushyingirwa ni ubumwe bukomeye umugabo n'umugore w'abakristo bagirana mu rukundo kugira ngo bafashanye mu mibereho yabo kandi barere gikristo cyangwa se barere uko bikwiye abana Imana babifashe. Kristo yakozwe. None rero musore ugiye gusezerana, isakaramentu ryo gushyingirwa, ninde utanga isakaramentu ryo gushyingirwa? Iyo mbona niyo nawe utsinzwe, ubwo Constantine arashaka undi musore mbona. Sinabibigishije. Ninde utanga isakaramentu ryo gushyingirwa? Kristo. Muramuha amashyi arabyiga. Ninde utanga isakaramentu ryo gushyingirwa? Aratasubiza. Constantine urabizi? Ngo umukureyo ngaho mu bintu bivuga. Urabizi se? Natari byo. Oya, wowe ubyuze n'ibintu. Ubyuze n'ibintu. Bose birabananiye. Niba utanga isakaramentu ryo gushyingirwa ni abageni ubwabo. Abageni ubwabo nibo bahana isakaramentu ryo gushyingirwa. Kandi nibo barihana. Bararihana kuko uyu nguyu aya magambo mu kanya nibasezerana atayavuze ntabwo basezerana. Hari uvuga ati njyewe nemeye ko wowe ubera umugore kandi ngusezeranyije ko ntazaguhemukira ari mu mahoro, yenda akavuga ati mu byago ho biragoye. Ubwo atabivuze byose ntabwo basezerana, kuko nibo ubwabo biyemeza, nibo basezerana, bajya bagirana igihango, umwe akagira ibyo yemerera undi, si byose? Padiri ntacyo yakora ayo magambo batayavuze. Niyo mpamvu rero bo ubwabo ibyo tubabaza bagasubiza, badasubije buriya bataha. Ibyo turi buze kubaza mu kanya hagize uceceka, twababaza tuti yenda muje gusezerana ku bwanyu bitarimo agahato gaturuka ku bandi. Yenda Constantine atari ko harimo n'agahato ka asaza wanjye cyangwa se ariya umubyeyi utabana abakristo. Ubwo rero niba uzamutabara mwatewe nanjye shitani yaje batera rwose kuba uri kureba iki cyumberezi yenda ari mwiza cyane. Ejo uzabikombora ariko urabona urabona ko rwose utagiye kubona abatangiye bakuri kandi ubona ari mwiza. Shitani izabatera rwose utabateguje, izabavangira ihereye mu bitekerezo mu bwonko ishake kuba batandukanye. Nimudasenga rero kababayeho. Haleluya.
nimusenge. None rero Angelique, haguruka nawe nkubaze. Imana itegeka kugenzereza itegeka ababyeyi kugenzereza bate abana babo? Kubakunda, kubarera Gikristo. Imana itegeka ababyeyi babo gukunda abana babo, kubakunda no kubarera Gikristo, kubitaho kuri bo no kubumvira. Umwana cyangwa icyo barabyo baje guhana ubwabo bazi ibyo mu mushinga ukomeye. Kubaka urugo byoroshye, rero ntabwo umuntu apfa kubaka. Bavandimwe rero, nk'uko mwabyumvise, Imana niyo yabonye ko atari byiza ko umuntu aba wenyine. Umwe arabwira mugenzi we ati njyewe avuga amazina ye yumvikana, nemeye ko wowe umeze umbera umugore cyangwa umugabo, kandi gusezeranyije ko ntazaguhemukira mu mibereho yacu, ari mu mahoro no mu makuba, waba muzima cyangwa urwaye, ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugeza gupfa. Ibyo bintu mwabitekerezaho? Mwamaze kwitekerezaho? Murabyiyemeje? Mu kanya murabivuga imbere yacu twese. Natwe rero abaje babaherekeje, kuko burya misa ya mariage burya bari y'abageni, abandi tuba twabaherekeje twifatanyije nabo. Mwebwe murasaba iki rero? Kristo Yesu akozwe. Icyo Imana ifatanyije ntawemerewe kugitandukanya. Aba bageni ubwabo ntibemerewe kugira uruhare mu gukora ibyatuma batandukana, ariko natwe tugomba kurinda umubano wabo, tukabarinda gutandukana. Tuzabarinda rero tubasabira mu masengesho yacu, tuzabarinda tubaba hafi, kugira ngo igihe byabayobeye tubagire inama. Abakuze, abamaze igihe mwubatse, mujye mubaba hafi, mubagire inama, kuko hari umunyarwanda w'irembo ngo bakubone. Ntabwo tubifuriza kubona, ariko nyine kurwubaka ntibyoroshye, urumva? Tutababaye hafi rero babona kandi bakabonabona kandi duhari, si byose bakaba byabakurizamo gutandukana. Ntibizabe rero, tuzabasabire twirinda kugira uruhare mu byabatandukanya, tubateranya, tugira ngo ahubwo duharanire ko bahora bunze ubumwe mu rukundo. Twumvise ko isezerano ryo gushyingirwa ari ubumwe bukomeye, ni nacyo tugiye gusoreza. Kristo yakozwe abavandimwe imbere y'umusaseridoti. Imana barahari isezerano ryo gushyingirwa, nanjye mbaho umugisha, ariko ninde ubaho umugisha? Ni Imana, ni Yesu ubwe ubaho umugisha, nkamuhagarariye nyine. Kristo yakozwe. Maze gusenga byaba bibabaje witwa kura dusenge udakunda gusenga. Konstantine, ishapuro urayizi? Ikizamini cya nyuma kubaza ubwo ni imwe kigutsinda, twese Kristo Gatolika gusenga utiyambaza umubyeyi Bikira Mariya. Umva uwo mukuru ubwo rero mwese ndi kubabwira mwirusire mubanze mupfukame musenge, mubwire Imana muti dawe mubyeyi wacu wakoze kuduhuza, turagushimira kandi turagusaba ngo uyu mubano dutangiye uzaduhe umugisha, uzaduhe kubyara, uzaduhe kugira iki, mbese uzabane natwe. Ngaho ubumwe bukomeye ni ubuhe? Ubumwe bukomeye bivuze iki? Twese tugomba gusigasira nk'uko tumaze kubyumva. Iyo tuvuze ubumwe bukomeye abageni basezerana, tuba tuvuze iki? Ubuse ubumwe bukomeye muri iyi si wavuga ubumwe bukomeye ni ubuhe?
ubumwe bw'umukristo Christian urabuzi gushyingirwa ninde ubuzi aba bimwibutse abasezeranye kera ubumwe bw'umubiri musubiremo ubumwe bw'umubiri bivuze iki kamite mvuga n'icyo bisobanuye bivuze ko wowe n'uyu nguyu ugiye kuba umuntu umwe si byose nta wundi uwo ni wo mubiri wawe ntabwo wemerewe kumuca inyuma ngo ujye guhuza umubiri wawe n'undi muntu mwabyumvise mwa basore mwe namwe abakobwa ubu ntabwo bari ab'abagore abagabo n'abagore ubumwe bw'umubiri ni ukuvuga ngo ugomba kumenya ngo niba Imana ikugeneye niwe mugomba gushyikirana ni nawe mugomba kubyara ntuzabyara ahandi mwabyumvise uzabyara aho ngaho gusa nawe ubumwe bw'umubiri noneho hari ikindi ubumwe bw'umutima si byo se ubumwe bw'umutima ubumwe bw'umutima rero bisobanuye ko mugomba kugira umutima umwe ntawe ugira ihererana imwe mugomba kubungabunga ubwo bumwe bwabo bw'umubiri ndetse n'ubw'umutima mbese mugakundana umwe mbese akaba ari we uha umwanya umutima wawe ntugira abandi nk'umutima wawe ahubwo mu mutima wawe kuko ari Imana yaguhaye muzarinde rero ubwo bumwe kandi mwe kugira amabanga umwe yendaye ko mugomba kuba umutima umwe si byose noneho ubumwe bwa gatatu ni ubumwe bwo kwemera ni ubumwe bw'inyabutatu musezerano ubumwe bwo kwemera rero bisobanuye ko nyine mugomba kubungabunga ukwemera kwanyu ukwemera kwabahuje ukwemera kubahurije muri kiliziya mukakubungabunga niba musenga mwihatira gusoma ijambo ry'Imana mbese mwihatira kumenya iby'Imana kugira ngo iyo Mana kuko ariyo soko y'ubumwe ikomeze ibarinde kandi bashoboze nyagasani Yezu nabane namwe ngaho rero aba basore nibaze n'aba bakobwa n'izi nkumi baze imbere ya altari basezerane kumva ibyaha utekereza mu mutima wanyu ibyerekeye isezerano mwifuje kugirana none rero Tisiane na Constantine muje gusezerana ku bwanyu bitarimo agahato gaturuka ku bandi ngo ni ku bwacu Tisiane na Constantine namwe muje gusezerana gikristo murashaka gusezerana gikristo muzi ko mugomba gukundana no kubana mu mibereho yanyu yose mudahemukirana ibyo murabizi umuzi kandi ko abashakanye bagomba kwakirana urukundo abana bose Imana ibahaye kandi bakabarira gikristo murabizi namwe murabizi turabizi umuzi ko abashakanye bagomba kwihangana kandi bagaterana inkunga igihe batinze kubyara cyangwa bari mu byago Prince Angelique murabizi turabizi Tisiane na Constantine namwe murabizi turabizi ubwo mwifuje kugira isezerano ryo gushyingirwa gutagatifu nawe nimuhana ibiganza maze imbere y'Imana na Kiliziya umwe abwira undi isezerano rye murebane yewe bizagashyize nemeye ko wowe umuhoza Constantine umbera umugore nanjye nkakubera umugabo kandi gusezeranyije ko ntazaguremukira mu mibereho yacu ariko amahoro ni amaboko waba ubuzima cyangwa urwaye buri wese azagukunda kandi azakubaha iteka ryose kugeza gute batangiye kwitandukanya murarekurana mutaramukoresha kugira ngo yewe urasaba umuntu Constantine nemeye ko wowe Tisiane umbera umugabo kandi musezeranyije ko
ari mu mahanga no mu makuba haba mu murimo cyangwa urwaye ku buryo nzagukunda kugeza gupfa kandi nzakubaha iteka ryose kandi uzakubaha iteka ryose kugeza gupfa. Disiye na Constantine, Imana nyir'ubuntu budashira nikomeza isezerano mugiranye mu ruhame rwa kiliziya kandi basendezeho umugisha wayo mutagatifu. None rero icyo Imana yabumbiye hamwe umuntu ntakagitandukanye. Mubahe amashyi. Ubu abari abasore babaye abagabo, n'abari abakobwa babaye abagore. None rero mugiye kwambikana impeta, buri wese umwe nafata impeta ya mugenzi we, tuzihe umugisha. Noneho muzambikane n'ikimenyetso cy'urukundo mugiranye, musezeranye. Kuko abagiranye imbere yawe isezerano ryo gushyingirwa, turakwinginze rero uzihe umugisha wawe kugira ngo abagiye kuzambara bahore bakora ugushaka kwawe, bagume mu mahoro yawe, maze bazabane iteka bakundana ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Naho rero mwongere muhindukire murebane, ubundi mwambikane impeta z'ubudashira. Yego, ngaho tangira. wowe Constantine akira impeta wanditseho y'urukundo, akira impeta wanditseho y'urukundo n'ikimenyetso cy'ubudahemuka dusezeranye. Constantine akira impeta wanditse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Wowe mwizerwa Titiana, kiri impeta mwambitse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nabo babahobeye bamwita ba Felicite maremare, namwe muze abana banyu mubahobere mubashimire. Yeah.
dusabe. Nyagasani turakwinginze akira ituro tuguhereje duhimbaza isakamento ryo gushyingirwa ubwo ari we isoko yaryo, ube n'umurinzi utuma ridahungabana ku bwa Kristo umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane hamwe imitima yanyu nihugukire iby'ijuru. Dushimire Nyagasani Imana yacu. Ni koko birakwiye kandi biratunganye, ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose. Nyagasani dawe nyir'ubutagatifu, Mana ishobora byose ugahora witeka, washatse ko amasezerano yo gushyingirwa umutwaro unogeye abahuje imitima akaba n'injiji itanyishurwa y'amahoro, kugira ngo nyine ugushyingirwa gufite umugisha wawe kujye kubera abaguhawe inzira yo kororoka ku buryo buciye mu mucyo kandi bugamije kugwiza umubare w'abana bagenewe kwitwa abayoboke bawe. Nyagasani Mana yacu, ukurikije uko wateganyije ukoresha uburyo butangaje kugira ngo urubyaro rw'umutako w'isi wiremeye, no kugira ngo abantu bavutse bundi bushya ku bw'abatisimu bungure umubare w'abagize kiliziya yawe ku bwa Kristo umwami wacu. Ari we dukesha kwifatanya n'abamarayika n'abatagatifu bawe bose, ubu turirimbira icyarimwe igisingizo cy'ikuzo ryawe tuvuga urudabanywa tuti: kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso ya Yesu Kristo umwami wacu. Igihe yari agiye kugabizwa abari ku bushake bwe, yafashe umugati arashimira arawumanyura, nuko abohereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze muryeho mwese, iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Barangije kurya afata inkongoro, nanone arashimira, nuko ahereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze munywe mwese, iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka,
agiye kumererwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora n'urwibutso rwanjye. Mucunguzi wacu usingizwa, mu gihe two kurupfunizuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'intango y'umukiro, tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera tukaguriza aya maturo, kandi turakwinginga twiyoroheje ngo twebwe basangira umubiri n'amaraso bya Kristo, Roho Mutagatifu duhuze twunga ubumwe. Nyagasani mu kiliziya yawe yagiye ku isi hose, maze uyobore imbere mu rukundo hamwe na Papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Mathias Musengamana n'abatorewe umumaritai bose. Nyagasani w'icyo kandi aba bageni Vincent, Angelique, Titien na Constantine bamaze guhabwa isakaramentu ryo gushyingirwa, ni wowe wabafashije kugera kuri uyu munsi w'ubukwe bwabo, ubahe no kuzagira abana uko babyifuza, kandi neza yawe ubahe kuramba mu munezero no mu mahoro. Wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka, hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe, maze ubakirire mu muntu guturukaho. Turakwinginze ngo natwe twese utugirire impuhwe, maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi umwe w'Imana n'uwacu, Yosefu Mutagatifu umugabo we, n'intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana, nuko hamwe nabo tuzagusingiza tukurata kubwa Yesu Kristo umwana wawe. Dawe Imana ishobora byose, icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo, ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Dutinyutse kuvuga tuti dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, ishaka rikorwe munsi nk'uko rikorwa mu ijuru. Ifunguro rituze ridutera ubuntu, twabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe twabarira abacumuye, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Abageni rero mupfukame imbere hano imbere, namwe muze mwegerane kugira ngo muhabwe umugisha. Umucyo twamaze Nyagasani twiyoroheje ngo agire impuhwe, maze asakaze umugisha we kuri aba bageni bashyingiranywe muri Kristo, kandi ngo ubwo yabahurije mu isakaramentu ritagatifu abe kugira umutima umwe, barangwe n'urukundo rumwe, babikesha isakaramentu ry'umubiri n'amaraso bya Kristo. Nyagasani Mana yacu, ni wowe wahuje umugabo n'umugore, kandi ubwo bubakiye rugishingwa uraho wamugisha utigeze uvanwaho n'igihano cy'icyaha cy'inkomoko, kandi ntiwanavanwaho n'icyorezo cy'umwuzure. Reba ni muwe aba bageni Constantine na Angelique bagize isezerano ryo gushyingirwa, baragusaba gukomezwa n'umugisha wawe, urabahe kurangwa n'amahoro n'urukundo, bazahore bakurikiza urugero rw'abagore b'intungane baratwa n'ibitabo bitagatifu. Reba ni muwe n'abo bagabo babo Titien na Vincent, urabahe guhora bizera abagore babo, babonemo inshuti bareshya basangiye gupfa no gukira, babahe icyubahiro kibakwiye, kandi babakunde igihe cyose nk'uko Kristo akunda kiliziya ye. None rero Nyagasani turakwinginze waba abayoboke bawe kwemera kutajegajega no gukomera ku mategeko yawe, kandi ubwo basangiye ikiryamo kimwe ubahe kurangwa n'imigenzereze myiza, ivanjili bayigira inkingi y'urugo rwabo, maze mu maso ya bose babere Kristo abahamya nyakuri.
bahe kubyara no gukuza, babe n'ababyeyi barangwa n'imigenzo myiza, bose bazarambe babona abuzukuru n'abuzukuruza, baragatunga batunganirwe, maze nibamara guherahiza ubukambwe bwabo uko babyifuza, bazinjire mu ngoma y'ijuru, babane n'abatagatifu bawe ku bwa Kristo umwami wacu. bawe utumasibye amahoro mbaye amahoro yanjye, ntiwite ku byaha byacu, ahubwo wite kwemera kwa kiliziya yawe, maze ku bushake bwawe y'amahoro kandi uyibumbire mu bumwe, wowe ubaho ugategeka iteka ryose. Nimugire iteka amahoro ya Nyagasani, nimwifurizanye amahoro.
dusabe nyagasani Imana yacu twe twamaze gusangirira ku meza yawe turakwinginze ngo abahujwe n'isakaramentu ryo gushyingirwa bari guhora bakwiziritseho no guhora bamamaza izina ryawe mu bantu ku bwa Kristo umwami wacu. Amen. Mwicaye gato. Nyagasani Yezu n'abane na hamwe. Imana Data uhoraho iteka n'abakomeze mu rukundo mufitanye, maze amahoro ya Kristo abasakaremo kandi aganze iteka mu ngo zanyu. Muzagirira umugisha mu rubyaro rwanyu, muzagira inshuti zibagoboka kandi muzabane na bose mu mahoro. Murabe abahamya b'urukundo rw'Imana mu bantu, kugira ngo imbabare n'indushyi muzaba mwaragobotse, umunsi umwe zizabakirana ishimwe mu ngoro ihoraho y'Imana. Namwe mwese abateraniye hano ushobora byose n'abaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyane amahoro ya Kristo. Nzagukunda ibihe bidashira, n'umugisha kukugira amahoro, ubuzima ndabufite ngufite, Imana yatanze turayiragije, mwiza we yuzwe n'urukundo rwawe, nta yindi ndirimbo yaruta ko ndagukunda, nta yandi magambo yavuga urwo ngukunda, nta yindi misambo yavuga urwo nzagukunda, iyo ndagukunda
nzagukunda ibihe bidashira iyo nzagukunda ibihe bidashira nzagukunda ibihe bidashira comme tu m'aimais je t'aimerai tellement et cet amour restera pour toujours je te promets l'amour éternel. Urukundo igihe ukunzwe bya nyabyo ndi mu rukundo rwa nyarwo uri umukunzi wa nyawe twikundanire bya nyabyo nzagukunda nyagukundwa nzagukunda nk'uko amategeko abiteganya uri uwanjye w'ibihe byose nzagukunda igihe cyose uri uwanjye w'ibihe byose nzagukunda igihe cyose uri inshuti inshuti nyanshuti ngaho nyisomere ngira ubwoba ko tuzakina kuko simba nshaka kukuba iruhande malaika nakupenda malaika malaika nakupenda malaika uri inshuti yanjye uri inshuti yanjye uri inshuti yanjye uri inshuti yanjye urukundo jye ngukunda nirwo rwa nyuma mfite ndaruguhaye rwose sinkoshidikanyaho kuko nakutagira nuko urora inshuti yanjye nkemereye ko nzagukunda haba mu byiza cyangwa mu bibi twaba dukize twaba dukennye waba urwaye cyangwa uri muzima uri inshuti inshuti nyanshuti ngaho nyisomere ngira ubwoba ko tuzakina kuko simba nshaka kukuba iruhande malaika